Hanyuma se mumara igihe kingana iki? Umwaka. Umwaka. Ubona Janvier mwigeze muryamana se? Mama yarambwiye ngo ntazagira umuhungu umbwira ngo ndyame, arangije aransigatira nshiramo ikintu. Ah, bijya kuba se hari tariki zingahe? 6 z'ukwa Ariko avuga ngo yambonye ikibibi ku kibuno, kandi akavuga ngo nyina amubwiye ngo ntajya araryama, nkaba naramusigatiye. Icyo kibibi akibonye ute kandi kiri hano ku kibuno kandi nabimusigatiye? Umukobwa urabivuga ngaho. Ngaho ngaho. Kandi tubaze n'umukobwa nawe atubwire. Njyewe yari yakuyemo imyenda yose, maze mbona ari kwambara, mpita nyibona ikibibi hano kiri. Ngaho ongera wicare. None se musore, wemera ko waryamanye na Janine cyangwa ntabwo ubyemera? Yemwe, ariko ni rimwe gusa. None se rimwe ryatera inda? Mada, twavuganye ngo iki? Niwe ubuyobozi twahageze, tuba tujya gukemura ibibazo by'abaturage, ntimwongere kutuvugiramo rero. Yego abayobozi. Aha ngaha dutabajwe n'uyu muturage, atubwira ikibazo cye yuko hano hari ikibazo mufitanye, ntiyabasha kugisobanura neza kuko mutari kumvikana. Mwana, wicara hano. Icara hano mwana we, icara hano tubyumve Byaba byiza neza. rero madamu uhagurutse Unyegere. ukatubwira ukuntu ubundi ibintu bimeze byose. Natubwire mwahagarara. Hagarara hano Bayobozi. imbere, hagarara hano imbere. Bayobozi. Icara hano. Uko ibintu bimeze, umwana wanjye, urumva? Urushinga. Vuga ko zari Vuga utuje, imbere. vuga utuje. Hagarara hano ariko. Umwana wanjye bamuteye inda. Ugera hafi turabasha kumva ikibazo. Nyine ukuri ibintu bimeze, umwana wanjye bamuteye inda. Namubajije uwamuteye inda, arambwira ngo ni aka gasore. Umwana. Niba uvuga ikibazo, ntabwo hagomba kuzamo ibintu byo Mugabanye kurwana. amahane. Turi kumvikana neza? Yego. Niba uri kuvuga ikibazo, vuga ikibazo tubashe gutuma nk'abaturage tugikemure n'ubuyobozi twahageze. Nta mahane g'abayeho mu Rwanda. Nuko ari gusimbukira umwana wanjye murego. Agasimbukira umwana Nawe wawe. ko atarabisubira, mureke abaze ikibazo tucumvikane neza. Naho nuzanamo ibintu bimeze nko kurwana, ntabwo ikibazo turacumva. Yes, si wumva? Tangira. Mugire. Nyine ukuntu ibintu bimeze, nje uyu ingegera yateye umwana wawe. Kojya kajya n'indege. Umwana ntabwo uyu ari musore. Mada, have, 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 have. Aka gahungu kataye umukobwa wanjye. Mada, Umva, ntabwo nakuvugira hejuru. Have, udatuze umwana wanjye. Niba ubaza, urabaza neza kugira ngo tubashe ubuyobozi. Namwe ntimwemerewe kuvuga kuko uyu mubyeyi twitabaje Ntabwo nk'ubuyobozi. yakomeza kudukira umwana ngo Mureke tumaze kumva ikibazo cye rero. Amanike ikiganza. Yes. Abayobozi rero, Cyangwa se ikibazo bitabaye ibyo, tukibasigire Uyu mukikemure. nguyu we mukozi. yatereye umwana wanjye inda. Yego, umwana wanjye ndamuzanye, mugejeje hano, mbibwira aba babyeyi be kugira ngo bumve ikibazo dufite. Hano se Aho ni muri kugira ngo materinete batuze, Mada, mada, urongera kumuvugira mudahawe ijambo, nawe kiragize. Ucecetse twumve ikibazo Nawe uragerwaho wisobanura. Aho kugira ngo batwumve, ahubwo bagize gute? Baradusunitse, umva, baradusuzugura. Umva mana yanjye, ibintu badukorera ntabwo byoroshye. Wenda kuri telefone itabaza ubuyobozi, nimurangiza kwitabaza ubuyobozi, muze mutya muri iki kibazo. Dore umwana wanjye nguriye. Wamuzanye noneho nawe. Si nguyu se mukongo? Bimeze bite? Kuko igihe ni imbere, igihe hari imbere ubu. Urebye uburyo umwana wanjye yamutuye, urongera kumukoraho urabibona. Madamu, mugabanye ibintu by'amahane hano, ntabyo dushaka. Candika ababarira. Ubuyobozi twageze tujya gukemura ibibazo. Gabanya ayo magambo. Buri wese agomba kuvuga ari uko ahagize ate, ahawe ijambo. Turi kujana. Candika bwe. Ari kubesha rata. Hanyuma se muko, ubundi harya amazina yawe bakwita ndubundi? Kareka kuba karaciragura, kari no kudutera iseseme. Uzacira iwawe iwanjye. Umwana wa gikecuru. None se Umva. Uko angana uko nguko akuyemo anguyemo igitambaro. Murema ni igisi. Amazina yawe? Ah, Janine. None se Janine, harya ngo byagenze gute bijya gutangira se? Ubona Janvier mwatangiye kumenyana ryari? Umubano wanyu utangiye ryari? Ndavuga ku ishuri nkamusanga hariya ku gasantire, akangurira ibyayi, akambwira ngo ninkuremo imyenda mfite, akangurira kano gakanzu kanzu ngo niko nzajya ngenda nambaye ngo tugiye kunywa icyayi. Hanyuma se mumara igihe kingana iki? Umwaka. Umwaka. Ubona Janvier mwigeze muryamana se? Mama yarambwiye ngo ntazagira umuhungu umbwira ngo ndyame, arangije aransigatira nshiramo ikintu. Ah, bijya kuba se hari tariki zingahe? 6 z'ukwa mbere. 16 z'ukwa mbere. Bijya kuba niba ari uko bimeze rero, ngaho tubwire ngo kuva nyine ku ntangiriro kugera aho utwita byagenze gute? Navuye ku ishuri nsanga yicaye hariya, arambwira ngo ninjye. nze tugende ngo ajye kungurira icyayi. Ndagenda, arangije arakingurira, angurira n'agatelefone, akazajya gahereza undi muntu wahariya ku ishuri ngo azajya akampereza. Ubu uko ngeze hariya kuri porotayi ngo muhamagare tuvugane. Bigeze nyuma aravuga ngo sinkazajya njya ku ishuri, akazajya agenda akangurira icyayi, akambwira ngo kubera ko ngo abayobozi bamubonye bamufunga inifomu, arambwira ngo nzajye mukuramo nambare kano gakanzu. Nyine ndi kwambara inifomu mu nda muno hakandya, nyine kano gakanzu gusa mfite ko kwambara. Noneho ndumva bijyanye n'ibirebire kabisa. Ko batanze ubusobanuro, twabaza n'umusore. Abayobozi, ntimuri kubyumva? Kugeza ubwo yifata akamugurira imyenda n'umubyeyi we. Tuza, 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 ubuyobozi burahari. Musore, wowe urisobanura Musore, iki? nawe haguruka. Nawe. Tubwire ibyawe. Nahaguruka mwana wawe, babwire byose, ubabwire. Tata, njyewe uyu mukobwa ari kumbeshyera, ni ukuri uno mukobwa ari kumbeshyera. Sobanura neza. Nawe madamu, dore ko Nawe reka umwana yisobanura. Uno mukobwa ari kumbeshyera. Turahura cyagiye ubaga untumye umunyu, ntumye, tugahurira kuri ka kabutike ari kotsa hararugura ibigori. Namugeragaho nkamusuhuza, tukavugana guco biraho. Byo gusa byatera. Ibyo byonyine byo bya Ceceka sibo wanjye ikigore. Ari kumbeshyera. Umva. Ari kumbeshyera uno mukobwa. Njye ntabwo twigeze tunaganira wenda ngo tuganire turi kumwe. Nitinyiraga n'abakobwa, arata ari kumbeshyera. Witinyiraga abakobwa, arata mwana Nitinyiraga wanjye. abakobwa, ari kumbeshyera. Abanyaho umunwa rero. Reka umwana yisobanure, tuze. Ngiye kwisobanura kwanjye. Nuko nguko rata. Nuko ntabwo nigeze mpura nawe, ari kumbeshyera. Icara, icara, warangiye. Urahaguruke mukobwa. Ubundi ko ndeba ubundi kiri na mutoya. Umwana wanjye, wumva neza. Imyaka 15. Mwana wanjye waramuhohoteye. Twabyumvise rero, ceceka, uravuga. Hano ni ukuvuga icyo kibazo tugisubize kucikemura. Iyo ndimaze amezi angahe? Amezi 6. Ntabwo maze amezi 10. Ni ukuvuga ngo iri hafi aho kuvuka. None se harya ngo uyu musore ngo ni Janvier, aya siko wambwiye ngo amazina ni Janvier? Janvier. None se ibimenyetso ushingira uvuga ko iyo nda ari iya Janvier ni ibi? Hari waguteye inda. Ni uko ufite ikibibi hano, nicyo kimenyetso cya mbere. Ikindi kimenyetso cya kabiri, mfite record ari kumbwira ngo mfite mu matako hano hatoya, ngo ntabwo nabyara, ngo ndacyari muto. Mwana wanjye, amagambo yose wageze ubwo muyakora. Ashobora no kubivuga. Ibyo ntabwo bihagije, komeza. Cyangwa uyu mwana ni kwa kuvuga ivu. Na hariya tunywera, aho njyanaga, aho tujyaga kunywera icyayi, nabo barabizi ko duhorana. Yego, kaze twumva ubusobanuro bw'uriya mukobwa, uravuga. Urumva ikintu nshaka, Janine, ntabwo uri kucyumva. Ndashaka kumenya ngo ni hehe ushingira uvuga ko inda ari iya Janvier. Kunywa icyayi ndabyumva, mwanyoye icyayi. N'abantu benshi banywa icyayi, ntabwo abantu bose banywa icyayi ntabwo batwite. Ndashaka kumenya ngo Icyayi nicyo baterera bya nkamina. byose None ni se hehe icyayi nicyo byahereye? baterera nkamina? Kugira ngo mugere Mwana wese ku rwego muryango naho. Wajya kuvugira umwana namusatura, leta mukuramo ijisho. Uwanyweye icyayi wese atahana. Niba ubuyobozi twageze mu buryo bwo kugira ngo Bwo gukemura ibibazo bihari, mu kubikemura mu Ubu mahoro. turamutse turetse mwabyikemura, ni ukuvuga ngo mwemerewe kuvuga ko muhawe ijambo. Urongera kuzamura atahawe ijambo, byaba ari ikibazo. Iyo mu gihe ceceka nawe, ceceka. Urumva, abantu bose Ceceka, banywa abana icyayi rero, bisobanura. ntabwo ariko bahita batwita. Ndashaka kumenya ngo byaje gute, bigera aho muryamana gute, kuko niba abantu banywa icyayi baryamye ntabwo mbizi. Mama yarambwiye ngo ntazagire umuntu uzambwira ngo ngarame. Arangije aranterura, aranshigatira, anshiramo ikintu hano, mbona afite ikibi. Niko byagenze. Yabikoze gatatu kose. Janvier, subira wicare hariya. Janine, utubwire ibijyanye n'ibyo bimenyetso yo kuduhereza. Ntabwo wisobanure ku byo bimenyetso. Genda, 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 waduhaye. wumiwe. Urabivugaho iki? Ibimenyetso ntabwo mbizi nanjye, kuko sinzi niba nicyo kibi ngifite. Ari kubesha, ni ukuri pe. Nta nubwo umukobwa ntabwo duhura ngo tuganire, ari kubesha. Ntabwo umuzi se? Kumumenya singo nababwiye ngo musanga hararwa ariko si ibigori. Nta nubwo. Hanyuma se Janvier, No kuganira. Biramuka bigaragaye ko icyo kibibi gihari kuko ugifite, uraza kugenda gute? Ntabwo mbizi, kuko wenda ashobora no kuba ngifite ariko ngewe ntabizi, nisobanukiwe, akaba narambiwe, ngiye no kwihagarika cyangwa ngiye no kuri wese, ariko ntabwo gusa ubwo navuga ngo iki nanjye ko ntabwo nzi niba ngifite. Okay, uruhande rw'abana turi kurwumva. Byibuze reka tugere noneho ukuntu tujya no ku ruhande rw'ababyeyi, nabo batubwiye, kuko abana ni ababo. Njyewe reka mbabwire, umwana wanjye muri kumubaza ngo ikibibi, ntabwo yakwireba inyuma. Icyo kibibi nibyo aragifite, ariko icyo kibibi ntabwo kivuze ko wamuteye inda. Ikibi si nicyo cyamuteye inda. None yaba yarakibonye ate? Ariko abayobozi, muri kumva ibyaha bitari kumuhama? Muri kumva ibyaha bitari kumuhama? Ibyaha biri kubahama, biri kubahama. None ibyo bimenyetso byose ntabwo muri kubyumva? Ibyo bibi yabibonye batari kuryamana. Tuje gato, madamu, tuje gato. Ariko ye, tumaze twumva ukuntu ibintu bihagaze. None kirata Ko abayobozi. wavugira uko wavugira hejuru kose. Umusore, ngaho komeza nawe, ingingo zikurengera. Nyine umva ukuntu kukinjiraho ikibazo nari mfite, ariko uvuga ngo yambonye ikibibi ku kibuno, kandi akavuga ngo nyina amubwiye ngo ntajya araryama, nkaba naramusigatiye. Icyo kibibi akibonye ute kandi kiri hano ku kibuno kandi nabimusigatiye? Umukobwa urabivuga ngaho. Ngaho ngaho. Kandi tubaze n'umukobwa nawe atubwire. Njyewe yari yakuyemo imyenda yose, maze mbona ari kwambara, mpita nyibona ikibibi hano kiri. Ngaho ongera wicare. None se musore, wemera ko waryamanye na Janine cyangwa ntabwo ubyemera? Byemera, ariko ni rimwe gusa. None se rimwe ryatera inda? Rimwe ntabwo. Rimwe ntabwo ryatera inda, n'isogonga yakwizanaga, rimwe ntabwo ryatera inda. Oya, njye mu ndengere umwana wanjye mu ndengere. Umuhungu wanjye uri kuryama yari yasanze nta wundi musore, nta wundi mukobwa yabaga aryamanye. Tuze gato. Kuko umuhungu wawe ari kwemerera ko baryamanye. Rimwe ryatera inda. Bidatera inda. Ntabwo wari. 19 nari maranye n'umugabo wanjye. Mugabanye amahane. Umenya ko kwa 19 rwantereyemo inda. Mugabanye amahane. None maranye bikaza. Waratinze gusa. Abanyamahane, abayobozi, dukemura ibibazo. Imyumvire yo kumva ko rero umuntu ngo abyara uko abikoze imyaka 19, imyumvire ntabwo ari iyo myumvire irakenewe. Barakurikije ubwoko bw'iwabo kwa nyina se, ntakurikije ubwoko. Yakurikije. Yakurikije ubwa se njyewe. Mwaje kurengera mwa babyeyi mwe ko. Mugabanye imyumvire. Umwana wanyu biri kugaragara ko ari kubyiyemerera. Kandi iyo myumvire yo kumva ko umuntu atera inda amaze imyaka 19, Njye ni igihe natereye inda pe, nicyo gihe natereye inda. 19 mugabo nari ngo mose ngo umwe rwateye. Hari umwana wanjye yanari imanzi, nta wundi mukobwa n'abana be. Muceceke. Bamuze. Muceceke. Gabanya urusaku. Mugabanye urusaku kugira ngo twumvikane. Mbase musore, ubona Janine muryamana, byibuze mwigeze mukoresha agakingirizo? Okay. N'igiporoporo. Nta kibazo ubwo. Iporoporo ni umukobwa wawe. Wicara hariya. Wicara hariya. Icana. Dore we wicaye. Icara mwana, wicara. Iporoporo, igiporoporo ni umukobwa wawe. Ubwo ndumva ibibazo aha ngaha bikigoranye. Reka tujye twumva n'inyunganizi z'ababyeyi banyu, kuko ibyago ni ibyanyu nyine nk'ababyeyi. Mva mada, wowe twitabaje, ngwino nawe tubwire igihe cyaba gishize wumva umukobwa wawe wenda yarigeze kugaragaza ibimenyetso by'inda, cyangwa niba hari impinduka wigeze ubona, utubwire igihe byatangiriye. Arega amaze igihe kirekire, nuko ari umwana, urukumva kuko njyewe aho yatangiriye kunateka ibiryo, umwana akavuga ngo ari kumva biri kumunukira, n'amavuta yisigaga arayahindura, urukumva ako kanya njyewe nahitangiye gukeka ko afite inda. Ngenda ndabigenzura, uyu mukobwa wanjye n'iyi saha tuvugana mwakumva ngo arabyaye, urukumva nuko ari umwana, wakumva ngo arabyaye inda yimaze igihe kirekire, urukumva. None se madamu? Niba wakumvaga arayijyanye ku kimwakatiye hano, zaba ni ku bitaro. Twahaye ijambo nawe. Niba bakatira ku bitaro uzakajyana. Mureke, mureke. Tuza gatoya. Ko wayahekenya kose. None se Tuza. ugendeye wenda ku kibari bamaranye, haba hari igihe wibuka yaba yarigeze kuvuga ngo natashye nkererewe mu rugo, cyangwa hari ahantu ndajya gusura? Namutumye ahantu, urukumva habaye ubukwe, umwana aza akesheje, urukumva arangije ubwo naho njye ngira ngo yagiye muri ubwo bukwe, ariko namaze kumwicaza mbwira ko ahubwo ubwo bukwe atabugiyemo, iryo joro ataha yasinze, ko yari kumwe n'iyi ngegera, urukumva. Ingegera ni umukobwa wawe. Madani ntongeye kudutukira Muri umwana. gatoya ndacyakubaza. Mwababyeyi mwe namwe. None se Uvuge ari uko muhawe ijambo. Siba. Ikibazo yari we mukobwa watewe. Hano kugira ngo bukemure ibyo bibazo. Aho mugira umukobwa bayimuteye, mugira umukobwa nguyu. Muhore, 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 muhore. Mutuze. Ese Ubuyobozi iyo madamu? bwageze hano buje Ubwo yavuga ngo umuhungu wanjye abaye Twebwe umukobwa. nk'ubuyobozi turi hano kugira ngo dukemure ibibazo. Umukobwa wawe. Iyi kanzu muyobozi, iyi kanzu ubona, ntabwo naba ndi umubyeyi, urumva? Nsengaga njyewe, umva, nsengaga mu rusengero, ndi umukirisitu. Ntabwo nafata ikanzu imeze gutya ngo nyigurire umwana wanjye, ahubwo ndatungwa no kumubwira ngo nasohoke, nsanga n'imyenda ze zose ntazo afite. Amenya ngo igihe aje kuryamana n'ingegerwa bwa kangahe, bwa gatatu, imyenda yari yajyanye mu bag ngo yayitayeyo. Aka gakanzu asohotse akambaye. Njye nagurira umwana ikanzu imeze utya ngo sindi nagize ayimuguriye? Mbese Muvuge madamu, mutuje. Wowe ukimubonana ikanzu nshyashya, ataha yambaye ikanzu nshyashya utari wamuguriye, uteze n'ahantu ivuye? Sindi kukubwira ko nyimubona, nyibona umuhamagaye ngo nabyuka ajya kunyura kwa muteye inda, ntabwo uri kubyumva. Nibwo yambaye. Nibwo yambaye. None se byibuze urabona inda imaze kuba nkuru, ndakeka ari hafi kubyara. Ntumwigeze mufata umwanya ngo mwicarane muganire? Ese ubona wenda ibyo biryo abyanga, kuki utiyabashije kumuganiriza ngo uvuge ngo ufite ikibazo ki? Kuko urumva no kujya kwa muganga ngo bisuzumishe barebe iby'iyo nda, mushobora kuba mutanaragiyeyo. Mwigeze mujya kwa muganga gusuzumisha iyo nda? Ntabwo twagiyeyo, ni usibye ubwo ndavuze nti manze njya kumenya uwamuteye iki inda, niturangiza tuje kwa muganga. Yarambwiye ngo nzabihishe mama, ngo tuzayikura. Ah, si uri kumva? Mwaraje agakora ibyo bintu se? Ariko amagambo rwose uri kuvuga, ntabwo umwana wanjye amagambo yayavuga. Uretse gato, none se muko, uwabikubwiye ni umusore? Yarambwiye ngo nzabihishe mama, ngo kuko Ati ngo mama ntabyo arakarishe ngo nzi. tuzayikura. Ewe we. Ngo namba twitorokere ngo twigire ahandi. Umusore wowe wivuga. Ngaho namwe mwegere mwicare. Ntabwo se bateye inda, iyo utoroka ubwo ukagenda urwo ruduka. Itonde, itonde mu Mwana wanjye aratoroka kubera yuko abyemera. Kandi umuhungu wawe ari kubyiyemerera bimwe. Haguruka uvuge aho uhaguruka. Ntabwo mwaraje, ntabwo ibyo ntiyabikora pe, njye ntabwo mbyemera pe. Navuze byo ntabyo nzi. Ibyo gukuramo inda bimeze bite? Ibyo navuze ntabyo nzi, kandi njye rimwe niwe wanyoheye. Ntabwo cyabiganiye. Nicyo cyakoheje, yicaye. Niwe mukuru, niwe mukuru. Umva amata. Niwe wamuheje se umuhungu wawe?